Well, leka nonyine gwikaze kandi nize ko uramoro cyane we turi kumwanga kuri BARYINYONZA Talk Sports nize kumeze neza cyane. Umunsi wa utangiye neza cyane. Si ibiganiro bibiri byabanje wabyumvise. Ndashaka ko mutaza kuza gucikanwa n'akano kamwe. Ibiganiro bibiri byabanje wabyumvise. Nimba wabyumvise bimbire mbwire ati nabyumvise kabisa nje no kumvika ya gatatu. Kuki ngiki cya gatatu cyo umunsi wo kuwa gatatu ku itariki ya 37. Reka ngushimiye cyane ko wisemo kubana nange rero nimba warakoze subscribe ugakora share ukanakora comments cyangwa ugakora like ni ibintu bituma nkomeza gupushinga cyane nkomeza gukora kujya ngo nguhereza ibyizweho kandi bikuvugwa mu isi y'imikino. Wo tameze neza muri kano kanya kwemba mu nyinshi zitandukanye ntago nshaka kwirengagize ko nawe hari ariko Imana ikugenderere, Imana ikugirire neza, Imana igusure kandi Imana ibi mu ruhande rwawe. So muri kano kanya rero munyemerero sasa no twinjiye mani makuru agezweho ari kuvuga mu mikino cyase miza transferi ziri kuvuga kugera kano kanya apart yazazi n'izi training na kubwiye kare hari izindi zigezweho ziri kuvuga kugera aka kanya katuzunganya rero sasa turukuntu biza kuza kugenda igihari cyambere kuri deal ya Harry Winks wamaze kugera mu gihe cy'Ubutaliyani equipe ya Sampdoria. Amakuru dukuye mu gihe cy'Ubutaliyani aratubwira ko nubwo yagiye atijwe arimo na ka obligation to buy ahagomba kuzatangwa ni miliyoni 25 z'amayero muri equipe ya Sampdoria ikastanga mitutera motpass kuri uno musore twa Harry Winks amaze no kujya mu gihugu cy'Ubutaliyani kabisa. Amafoto akaba yafashwe ari menshi cyane agaragaza uno musore yamaze kugera mu gihugu cy'Ubutaliyani. Ni inkuru zigezwe muri kano kanya ma transfer kugira ngo nzikubwire nze kuza kuviva muzingo ntabitaza kuza kumana byinshi bigatuma ngira ibyo ntakubwira kandi nshaka kubikubwira byose. Kuri Mario Baloteli Mario bizikaje bonesha kwa nyine mutoza kipe ya Adana Demirspor iyo mu gihugu cya Turkiya. Uyu musore rero yamaze gufata icyemezo cyo gusohoka muri equipe agiye kwerekeza muri equipe twa FC Sion ni ipe mu gihugu cy'ubiri icyubu Swissi. Amakuru aturuka yakatubwira ko ngo ibiganiro gutya ngo byamaze kumvikana ku biganiro ariko n'umusore ntago arashyira umukono ku masezerano. Amakuru akatubwira ko ari buze koza gukora ikizamini cy'ubuzima muri kino gitondo cyo kuri uyu wa gatatu. Ese birashoboka yitwa Pierre MB witwa Mario Baloteli bad boy kabisa abantu baramuzi makipe atandukanye yeshwanye no kipe yitwa Adana Demirspor kubera ko atigeze umvikana umutoza wabo rero ku bibazo bimwe na bimwe na Baloteli akaba rero amaze gufata rote mu kirere mu kicyo gitondo abuze kuza kwerekeza hehe mu gihugu cy'u Swissi aro ajya kuza gukomereza. Namakuru agezwe muri kano kanya mu kicyo gitondo avugwa witwa Omar Sadiq agomba kwerekeza muri cyuzuma amasaha make ari imbere nk'umukinnyi mushya kipe ya Real Sociedad ni mu gihugu cy'u Espagne ni diri buze kuza gutwara miliyoni 25 z'amayero kongeraho n'izindi addons. Amakuru akatubwira ko nibura 15% bya future sale ekipe ya Real Sociedad izabitanga. Kurumva niwe twa Omar Sadiq rero bakaba bamaze kumvikana ekipe ya Almeria kari buze kuza kwerekezamo niyo musimbura wa Alexander Isaac muri ekipe ya Real Sociedad. Alexander Isaac amaze kwerekeza mu gihugu cy'Ubwongereza umugo bikaba bimeze neza cyane. Namakuru agezwe muri kano kanya turi kugarukaho umunye Argentina witwa Juan Martin Ginzo ni umwana ukiri muto cyane ne Matri Ginzo rero akaba ari umwana ukinaga ikipe akaba ari umwana ukiri mutoya cyane kabisa ubu akaba yamaze kujya muri ekipe ya Atletico de Madrid ya kabiri ariko amakuru akatwa ko n'undi ahageze kugira ngo bumvikane barebe ukuntu yagira gute barebe ukuntu yazaza muri ekipe ya mbere ko mu gihe kiri imbere ariko ubu ngubu akaba aje muri ekipe ya kabiri bigasa naho byamaze kumvikana neza ko bamutiye yamana kandi ka obligation to buy yakinaga ikipe yitwa Lanus ikinaga ikipe itwara Nus rero ikipe itwara Nus ni ikipe iyo mu gihugu cya Argentina n'ubundi muri kano kare ka Lanus nibarizwa mu hafi n'ikiyaga cya Buenos Aires urumva hafi na kano gace ka Buenos Aires akaba ari n'umwana akinaga garira akaba yazamutse akaza muri ekipe ya Atletico de Madrid ya kabiri. So ari makuru agezweho sasa muri kano kanya kuri Yelvin Kurzawa amakuru kutubwiye ko byene kurajya muri equipe ya Fulham bisa nabo byaranye mu byukuri nta kibazo kimwe gisigaye akagomba gutizwa ariko muri uko gutizwa kwe nta kantu ka option to buy karimo ndetse na yaba iyo na permanent move ntabwo yigeze mu byukuri. Kuruza rero amakuru kutubwiye ko kuno munsi nawe ribuze kuza kwerekeza i Londres akaza kujya gukora ikizamini cy'ubuzima muri equipe ya Fulham. Hanyuma nyivuga kuri Fulham muri equipe bitwarane ni inkuru nawe mbona ya Fulham mu kanya gato yambonye kumbona nitwa Justin Kluivert bimeze bite muri ekipe ya Fulham. Dore amakuru ko namize sasa uno musore ekipe ya AS Roma ugomba kujya muri ekipe ya Fulham byaje kurangira byanze bidakunze yabuze work permit yabuze kubera iki kugenga kure mu gihugu cy'Ubwongereza. Byatekezwaga ko ari buze kuza kwibona mu buryo bworoshye ariko kuko ari umukinnyi wa AS Roma noneho akaba ataragaragaye mu mikino ya AS Roma yasize ishize kuko yaratijwe muri ekipe ya Nice mu gihugu cy'Ufaransa none akaza gusaba
work permit agaragaza ko ari umukozi wakoreraga ikigo cyitwa AS Roma Association Sportive de Roma ari kubyumva byanze ko yuzuza criteria zigenderwaho na FA governing body kujyanye na criteria zabo abasha kuricinga kubera kuba atarakiri ikipe ya Roma mu mezi zishize yari mu nizanyo so ubundi buryo bwo gusaba rero pano ya FA ikabitabwumvise bakaba rero bibuze kurangira witwa Crovit n'umataje mu gihugu cy'Ubwongereza azira ko umwaka ushize ya ekipe ya Nice atigeze korera mu gihugu cy'Ubutaliyani ahubwo yakoreye mu gihugu cy'Ufaransa amakuru akatubwiye ko rero kuba ataragize umukino n'umwe wa Roma kinese zishize ngo byaba byagize ingaruka mu kuba yabona work permit mu gihugu cy'Ubwongereza uyu musore yari yumvikana n'ikipe cyangwa ikipe ya Roma yumvikanye na Forum kigomba kumutanga miliyoni 9 n'ice z'amayero ubwo ni hafi 8 n'ibihumbi 200 y'amapound gusa umukinnyi rero yarategerejwe irondere kuri munsi wa gatatu aho yagombaga kuza gukurikiza ibintu cy'ubuzima ariko bikaba bitagenze neza cyane rero ubu rero ikipe ya Forum ntago kibonye Justin Kluivert byendaga kurangira ubu byahise bihagarara ikindi reka ngaruka kumva ngo yitwa Anthony wakinye match ku mugoroba ikipe ya West Ham Everton Perez United bakaza kongana n'itego kimwe kuri kimwe mukini wagize n'umukino mwiza cyane mu byukuri Frank atubwiye amagambo ari buze kuza gukanga abafana ba Chelsea bya bintu byababa ni ngo noneho ni ngumva ibyo Frank Lampard avuze muri yahura aravuze ati I'm very confident he'll be our prayer the deadline to sell him has now passed ati mfite ikize gihagije ko aza komeza ku mukinyi wacu kuko igihe twagomba kuba twaramugurishije cyararenze he's too important ati n'umukinyi akamara cyane kuri twe ati yerekanye icyo ashoboye yerekanye uburyo umukinyi mwiza cyane wagufasha abe kimwe cyose umvandimwe witwa nde witwa Anthony Godon sha aya magambo ya Frank abafana ba Chelsea niba yumva bari yahura ya ni atari ati n'Yihanagure yamaze kugera i Sevilla mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu yamaze kujyana n'icyo zonita cyane era akabategeje gukora ikizamini cy'ubuzima uyu munsi ni mundi masaha ya kare cyane bivuze kuza kubikiza mu cy'ubuzima nk'umukiri mushya ukipe ya Sevilla akaba rero aje ari free agent witwa Adnan Yanuzaje hanyuma bigeze kumvana witwa Bukayo Saka nawe aza kuza kubazwa ku magambo abikere tutavuze ku masezerano ye mashya Araje avuga ati ngiye mfite ikizere cyinshi mu kare teta ati kuko ahanga muri scenario mpari mbarumva ni mu rugo ati mbona urukundo kuva ku bakinyi bagenzi banjye mbona urukundo kuva ku batoza mbona urukundo kuva ku bafana mbese ndanyuzwe pe ahanga ni mu rugo ati mfite ikizere cyinshi cyane ati rero ati nibaza ko ndumutoza aranga kabisa kugira ngo amagararire nimba yababwiye rwose nta kintu kinini nabihinduraho kandi ndumva nange ko bihagaze yitwa Bukayo Saka ku masezerano y'Amerika ya Arsenal ari biho byigeze kuzo muzi shize bivuga ngo siti igiye gutwara no mwana ariko biragaragara ko araryohewe cyane kuri no muri equipe ya Arsenal yo kuba yaguma hari ya gusa tuzakomeza dutegereze turi ko bizagenda hanyuma bigeze kuri Jagan Klopp nawe yongiye kugikira tubwira kuri midfield iwe ku byemezo byo mu kibuga hagati abakinyi bazazamo aratubwira ati we will going for midfield but the midfielder decided to go to another club twagiye gushaka umukinnyi mu kibuga hagati ariko umukinnyi yafata icyemezo cyo kujya muri kibuga kugwa umukinnyi n'indera nange munyibutse cyangwa se bamukurikirana mutubwiye nire mukinnyi twaba twarababwiye Klopp yabarifuje mu kibuga hagati bikajya ajya muri kibuga ukire mu kibuga hagati indera cyangwa aratubeshye ubu ni urugrupu natubeshye ati abakinnyi benshi twakifuza ntago aka kanya bari ku isoko ati kandi ibyo ni byumvikana urumva ati dushaka gufata ibyemezo by'ibyo byose igihe icyo cyose twa Jagan Klopp rero amagambo atangaje mu kanya gatoya mu gihe mani makuru Rendo Prades muri equipe ya Juventus nabyo byamaze kurangira verbal agreements bumvikanye ubu ngubu rero ari umukinnyi w'umugabo gutizwa muri equipe ya Juventus harimo n'akantu ko kuba bamugura mu equipe ya Paris Saint-Germain bakamugura miliyoni 15 z'amayero kongeraho n'izindi 5 za add-ons nawe uyu munsi ari buze kuza kurikiza muri cy'ubuzima uyu mvandimwe witwa Leandro Paredes nyivuye kuri Paris Saint-Germain kandi bamaze no kwanonsa Fabian Ruiz nk'umukinnyi wabo mushya babikoze mu ijoro ryatambutse akaba rero umukinnyi wabo baguze miliyoni 21 n'igice z'amayero witwa Fabian Ruiz kuva muri equipe ya Napoli byamaze kurangira rero Fabian muri equipe ya PSG na kibazo n'ikimwe yari kugera aka kanya ni nako muri Benfica nabo bari mu biganiro bikomeye cyane n'ikipe Inter de Milan ndetse bimbenda no kumvikana mu gusohora witwa Robin Gosens rero agomba kuhagaza igiciro kiri hagati ya miliyoni 27 na 28 z'amayero ariko bari buze kuza kumugura bitari buze kuza kumutira then bazamugure agiye gice cy'amafaranga Inter amakuru aturuka yatubwira ko bashaka kuza kwemera ino offre bakaba batanga n'umuvandimwe kore ko ikipe Inter de Milan nayo gushaka umusimbura we hari umugabo witwa ngo ni Bruno Sosa
Bruno Sosa n'umwe mukinyi kuri iste kipe ya Inter de Milan yifuza cyane. Bruno Sosa rero akaba ari umusore w'umukroate w'umuhanga cyane ukina uruhande rw'umusore muri kipe ya Stuttgart mu gihugu cy'Ubudage, akaba rero ku myaka 24 ikipe ya Inter de Milan igutekereza nk'umusimbura wande nk'umusimbura w'umubanwe twa Robin Gosens ushaka kuza gusohoka muri Inter de Milan akagenda n'amakogezwe ari kuvuga muri kano kanya rero ntago nibuze kuza kwirengagiza ko ngomeze koya kubwira cyase nkakubwira ibyezwe biri kuvuga mbere ko nza kuza gukrozinga. Well reka nkubwire ko ndi kugugezaho kintu kiganiro ku bufatanye n'akabaye kitwa Bamboo Ball. Aka nakabari kagezwe cyane muri mugi wa Kigali gahere hari ya kugisozi nakabari keza cyane kabisa gasirimutse kwa kweli karano heza cyane hitegeye mugi akabari gafite parking ikogwe rwejo cyane akabari usanga ikintu kitwa inyama y'inkoko n'icyo kitwa inyama y'ihene ibana none ikintu kitwa ifi hariyo abara kamara amazi kabisa muri kano kabari kitwa Bamboo Ball nakabari keza cyane kugisozi hari ya mu Kigarama monutse arakura mu handa wa Beretoire ukajya hepfo ku ka etage gahari ubundi ugahita ukata ko kukura ku ka etage hepfo kugira ngo ugiye ku gasoko ara gasoko kari fuga toyo ukati kuri etage agasoko ka Nyakariba niho uza gusanga kano kabari ka Bamboo Ball ni keza cyane mu byukuri karano sobanutse inyama zahora zibona uburyo zimeze ribizo brochette abana inyama z'inkoko hariya ziba zivuza ubuhuha rero nakabari ka gasirimo mu byukuri muri mujyi wa Kigali ushaka neza cyane yo gusokera na kugirama yo gusokera muri Bamboo Ball hari ku gisozi ibinyobwa biribwa byiza cyane kandi byezweho urabyasanga nta kibazo na gitoya cyane. Telefoni 0788 68 68 94 ubundi nawe usokirano wagezweho muri mugi wa Kigali. Hari byinshi cyane bikomeje kugenda bivugwa. Sandra ndiyamaze gutangaza ko umugabo witwa Tony Mowbray ari umutoza wayo mu gihe cy'imyaka 2 iri imbere akabasimbye wa mvanwe rero wagiye hehe wagiye muri equipe ya Stoke City na mukagezwe akomeje kuvuga kugira kano kanya nkomeje kugezaho ano kandi none dusasa twinjiye mu makuru akomeje kuvuga cyane ku isoko noneho ryo mu gihugu cy'Ubwongereza ibya Anthony nabikubwiyeho ubwo witwa Jesse Marsh mu mukino bakinye muri kipe ya Everton mu kumugoroba yatwe ko ngari kugerageza gukora ishoka byose kugyanga ariko yakuru mwataka cyangwa se akabaza undi mwataka mbere ko isoko ryirwa ni gusha ry'abakinyi rifunga hari mu mukino bakinye muri kipe ya Everton bakaba ngo yari byo sanga mu kuri ngi kipe ye isha kuba imisinga rutayizamu mu magambo ye magambo yagize ati twakomeje kuba active tugerageza gukora igishoboka cyose ngo turebe ko hari cyaba ubwo tugomba kuzareba niba amasaha 28 ari imbere hari igishoboka kuba cyahinduka tuzaza kuza kubitegereza turebe koko niba bishoboka guys nukomeza kuza kwicana tukareba no deadline kunza kuza kugenda kuko hari cyari byinshi komeza kuza kuba hanyuma ikipe ya Watford ifite umusore witwa Ismaila Sarr n'uwitwa Joe Pedro n'abakiri bakomeje kuvugwa cyane kama kipe abashaka bakomeje kuvugwa kabisa umutoza ikipe ya Watford witwa Robbie Edwards ku mugore rekaba yane bitubwiye mu byukuri atubwiye ati igihe kizatubwira niko ati mugore wandi bayo fireman igihe kizababwira ni fireman yemeye igihe kizababwira simbizi atigeze kizatubwira ati mu byumweru bishize hari amakipe menshi yabashakaga birumvikana atari ko tugomba gutegereza tukareba koko niba ni iminsi isigaye ukari mukiya bishoboka cyane ko bagenda atari ko mfite icyizere yuko ku mpera za window bazaba bari mu mwanya mwiza cyane bavuga rero sinzi mbari ari wa Watford cyangwa se undi mwanya gusa tuzategereza turebe turi ikintu bizagenda n'umugabo witwa Robbie Edwards yatubwiraga kuri Ismaila Sarr ndetse na Joe Pedro n'abakiri bifujwe mu ekipe menshi Joe Pedro zaramwifuje ikipe za Everton aramwifuje Ismaila Sarr abakipe mesha amwifuje mu gihe cy'Ubwongereza kinasa icyiciro cya mbere turakomeza kugenda turi kwicyana turi kubiza kuza kugenda nayo kandi Patrick Vieira nayo kumugoroba nawe yagize ikintu atubwira nyuma yuko yaranganyije nawe byari byanze ko atsinde umukino aratubwira ati turacyakereye gukora business ku isoko kubera ko hari abandi bakintu tugikeneye dukeneye gukomeza gukompeta dukeneye izindi opsiyo nyinshi cyane ati kandi dukeneye izindi profile z'abakiri mu ekipe yacu ati tuzagerageza kubikoraho atari ko ndabizi ko ekipe dufite anga turi kwitanga kandi tugakora uko dushoboye tugatanga umusaruro mu buryo bwacu bukwiriye ati niba tubonye abandi bakinnyi beza dushaka tuzareba ko hari cyakunda bikaba byagenda neza cyane n'ibintu bikaba bidakunze kandi nanone ati iyi group y'abakinnyi mfite ndayishimiye ubwo numva rimwe twa Patrick Vieira niko ariko tubwire mu gihe Vieira bari tubwira ati turacyakeneye abandi bakinnyi Rodgers ariko tubwira ati ntago tuzaspendinga cyane muri sezo ati ntago tuzaspendinga cyane ngo byagenda uko ariko kose akaba rero yavuze ko ngo nubwo abanye amafaranga yose fofana batazaspendinga cyane yatubwira ati reka ntago igondi hari ntago tubize kuza kuyifashisha duspendinga cyane ati kuko ati hari cyari ibiganiro muri equipe byo kongera kuri ku investisamo kuko list yarahombye nyine nta amafaranga ifite ati rero amafaranga ya fofana agomba kuza kwifashishwa mu kongera ku investisamo muri equipe ya Leicester ati rero ati
sinakwe ko tubiza kujya ku isoko kujya gushaka abandi bakinyi kuko nta handi handi ufite twakora amafaranga yo kwifashisha nuko bihagaze kujya kano kanya rero amakogezwe ari kuvuga kugira ubu ngubu muhumwe ntago nibuze kuza kujya kure yanyu nanda bibuze kuza mu kanya gato rwose ndaza kuza kuyabagezaho icyo sabwa narakikubwiye uje ukora subscribe ukore share ukore comment cyangwa se ukore like kujya ngo nabandi bashaka kunya makuru imikino baje bayamenya aha ngaha kuri Baryinyonza Talk Sports wundi ingi ni channel yanyu murakoze cyane mujye umunsi mwiza kandi imana ibarinde